tukitongeye kwasuza amubona mu karere ka Rwamagana y'Inyagasambu twagiye kureba inzu zigurishwa iyi kadastre mubona iragurishwa ifite ibyumba bine salon na salle à manger douche na toilette mo imbere okay kagira za annexe imiryango ibiri kagira n'igikoni douche na toilette byo hanze tumaze kubibona muri kamera mu gikari cyayo okay ubusitani bugari muri metero kare 900 okay ntabwo iri kure cyane niho muri metero 400 uvuye kuri kaburimbo ku muhanda w'itaka imodoka irinjira nta kibazo inzu rero kadasitire ikabigurishwa miliyoni 11 okay miliyoni 11 iyi nzu urayitwara ibyumba bine salon na salle à manger tushe na toilette imbere na za annexe ndi bubereke ziri mu gikari okay ndi tugana mu gikari cyacyo za annexe okay igikoni cyayo okay dushe na toilette ziri inyuma ubundi busobanuro uhamagara kuri 0788513 cyangwa uhamagara ku murongo wa Tigo 0726655439 kwasi gutwara inzu kadasire mubona ibyumba bine sere na sare amanjira akoze hose na full na hose irimo na pavoma hose ikagira na dushe na toilette mo imbere mu busitani bugari ko muhabona harimo imibyare ku muhanda neza w'itaka muri karitsiye kuva muri metero 400 n'uvuye kuri kaburimbo uhageze ikabigurishwa miliyoni 11 yonyine ku bundi busobanuro rero wahamagara kuri uriya murongo nabahaye 0788513 cyangwa guhamagara ku murongo wa Tigo 0726655439 okay Lacoste.